kibona agifite imbaraga yakwibaka ati dore nguri yagewe aranyurwa rwose ariko ubu abantu barimo kunyumva bazi ngo nonse ibere rye yaturutse mu rukiryi ariko burya n'umuntu wakureze en distance mu ntera nawe aba ari umubyeyi wawe nibyo bitangaza cyane rero Kayirebwa yarambyaye ariko ambyara mu ntera kuri kiraro kizangabo shami official tv iri ni irage rya bene imana irage ry'amateka irage ry'umuco wacu ururimi rwacu aha niho tumenyera aho tuva tukamenya aho turi tukamenya naho tujya nimuze dutara mu Rwanda tuvuga u Rwanda twote dushira imbeho rukizangabo shami official tv twagarutse kandi tuzahora turiho inshuti bakunzi ba MCN ikiganiro dufatanya na rukizangabo shami official tv twabisikanyije intugu nkabonse rimwe kandi niko koko abafatanyije ntaki bananira muraho murakoma murakomeye nirinze kuvuga ngo mwiriwe kubera ko abatubona harabo ari mu gitondo cya kare ibyo bita mu gasheshe haraba ari mu gasheshe abandi ari ku mugoroba harabajya kuryama uko niko isi iteye nonge kubana n'umukunzi wacu mukobwa navuga umukobwa w'u Rwanda noneho arimo kunywa ibiki ariko munganyi agakoka karakonje araryoshye ugahawe n'abandi kumurishyo baranyakiriye cyane umva nawe urabuzwa n'iki mama yajyaga mbwira wenda mvuze ngo hari ahantu banyakiriye ngo bene amazuru meza se mubura bapfuna urumva oya kuvuga ko ufite amazuru mabi se bakaba banze kugupfuna bene amazuru umwe nimwabura aba bapfuna inshuti zacu rero otiki ayo mazuru arakanyagwa ayo mabi ntaka ntibikabeho nuko inshuti bakunzi bacu rero aho twicaye arababwiye ngo ni kumurishyo ariko niwe ubizi njye simbizi ubwo wenda araza kubimbwira nimbona wenda mwana aje akagira icyo ashyira ku ruhande wenda ubwo ngubwo ndamenya ibyo ari byo ariko ni ahantu heza mbabwiza ukuri wowe uri muri diaspora wifuza kuza inaha ngaha mu Rwanda yewe kujya mu Rukari cyangwa se kujya hehe byaba ubushake bwawe aha ngaha wahabona byose ibyo mvuze bibaho ngaho hose n'aha ngaha birahari ndabifuriza rero gukomeza kunogerwa na gahunda za MCN na rukizangabo shami official tv tugiye kuganira n'umubyeyi umukobwa w'u Rwanda kandi ubwo narivuga rigahama ukaba umukobwa w'u Rwanda pe kandi ni nabyo nduwahe nduwiki bagusige rero winogereze nduw'u Rwanda cyane rero maze izina rya gisara handurize ratu Rwanda hari ikindi gihugu rizi ratu Rwanda numve bitari bya bindi Rwanda ni rwiza kandi ni urwacu maze u Rwanda rw'abakobwa beza n'ababyeyi beza n'inyambo urw'abahanga n'abahanzi urw'imicyamo n'ibiro urwe ntore n'abakaraza yerwe nazizi uraberwe ni mwebwe muzi kubivuga nuko turagarutse muri ya nseko nziza muri kwa cya kiganiro cyiza nje kumva uyu muntu kumuhaga biragoye nje kumva iyo ari kumwe n'umubyeyi we Kayirebwa akumva uko aririmba nigeze kubona bakubitana udushyi bakundanye muri make Imana ishobora kuba itugoborera ibintu bikomeye cyane ishobora kubizurira abantu mu bandi simbizi uretse ko umubyeyi Kayirebwa we turacyari kumwe nawe ariko birashoboka ko bya bindi biri byo muri Bibiliya hari umugabo umwe muri Bibiliya wifuje kumera nk'undi aravuga ati icyo unsabye kirakomeye ariko numbona nkigenda kuko ngo yari agiye kumusiga akajya mu ijuru ati nubona ngenda
ati biraba uko bimeze ngo yaragiye rero Imana imuteruye atumwitero undara wufata hanyuma nguhereye ubwo ngubwo Elisa aba nka Eliya nyirango rero nibyo ibingibi iyo uri kumwe n'uriya mubyeyi imigabane ibiri mfare wize mu ishuri ry'isabato wize he harya ryari he ryari he ryari he ni hakurya hariya mu gakiriro ka gisozi haruguru yaho habagiriye ishuri ishuri ry'isabato wabayemo njyewe uyu yego niho wakuriye reka nkureke turyoherwe rata yego icyo nzi cyo niba waranyibwiye wibwiye nabaye mu isabato njyewe ntabwo wabaye mu isabato kagira inkuru naho ngaho tunahereye yego njyewe nabaye mu kiriziya wabaye mu kiriziya niho se guhogomba byaturutse reka reka guhogomba ni impano ese bona umva mpogomba yewe tata we uravuga pe yewe tata uraririmba pe uraririmba urumeza rukaza yego hanyuma nakubazaga nigeze kubona ahantu mu kubitana udushyi akumva te umwumvuti reka mbanze mvuge rwa Rwanda wahoze ushaka kuririmba wabanduhije reka kandi ububizi nyine narose nambuku uruzi rwa kanyaru ngongane i Rwanda numve cyensembeza njego kanse mbuka ntihobe i Rwanda Rwanda rutunze nka Rwanda rwere imfura nta wakwibagirwa mba nk'uroga akore kuki wahisemo akanyaru kuki utavuze umuvumba kuki utavuze uwo ntabwo ari njye wabivuze ariko mu mwanya we nuko ntarinda urimo nuko nari mfite inyota yo kurutaha mu mwanya we mu mwanya we iyo wicaranye nawe nari mfite agahinda ko kuba ntarurimo u Rwanda rutunze nka u Rwanda rwera imfura u Rwanda rwera imfura kandi hari u Rwanda rwera koko ubwo ni u Rwanda rwera imfura ariko ni iyihe mpamvu mu guterura kuvuga kwawe rwandizamo cyane urarusha abandi se urusha abandi kuba umunyarwanda niba mutabivuga nuko mutabikunze ntabwo mukunze abo muri bo mwumvise rero aranduriye ariko tuba tuganira nuko iyo wicaye uranduriye kudura kudura ni ugucyura icyura hari ijambo wigeze uvuga nibagiwe uwo waryibagiwe iki koko urumva rero noneho nagira ngo umbwire iyo wicaranye nawe mukaganira yego akumva uburyo wamumiza utyo uko akumva uburyo usigaye uri we si ubundi bigutera ishema ariko se nawe wigiza nkana gusa iyo mbaza wigiza nkana tekereza ubaza nk'umwana wawe ngo ubundi wumva ufite ishema ryo kuba umwana wanjye uguze yagusubiza ngo iki mama yego mama ni igitangaza cy'Imana mama ni igitangaza Imana yahaye u Rwanda na nabyo mama Cécile Kayirebwa yego ni umubyeyi Imana yahaye u Rwanda hararuririmba ararutaka ararubyinirira araruhekera ararurerera ararutoneza ararukikira aratugaburira aradutunga twese tuba yaratutamitse wa none urambaza ngo kuki mvuga u Rwanda nabuzwa n'iki wararutamiye wararwonse narutamiye umugani nabuzwa nande yego hanyuma iyo mwicaranye rero yajya kumva umuntu aravuze akagira ngo niwe uvuze ubona byo ubona byitwaramo arabikunda kandi umubyeyi wese yabikunda umubyeyi wese ugize umugisha
wo kuvuka akibona akiriho akibona agihari akibona agifite imbaraga yakwibaka ati dore nguri yagewe aranyurwa rwose ariko ubu abantu barimo kunyumva bazingo nonse ibere rye yaturutse mu rukiryi ariko burya n'umuntu wakureze en distance mu ntera mu ntera nawe aba ari umubyeyi wawe nibyo bitangaza cyane rero kayirebwa yarambyaye ariko ambyara mu ntera ganzo pe cyane arambyara ariko ndavuka kandi ndishima kofutsera ndishimye ndanyuzwe mfite ishema yego mfite ishema kuko yantoje gukunda uwo ndiwe antoza kubumbatira ibyanjye antoza imbabazi ziwacu urumutera mbabazi ubwo mfare ariko ukunda impaka oya ntazo ukunda impaka ariko ibyerekeranye no kurimba bya kinyarwanda byo ubikomora he urabyiga ubyitaho buri munsi ibyo bigira kuko uraririmba pe uranabirwa dore kubona ndeba n'ikizizi rwose kandi koko pe ibyo byo byaje bite umuntu akarimba bya kinyarwanda kandi ukabona ararimbye pe uruhinja rw'imyaka 23 rukarimba ukabona rwose uruhinja kandi rwa 23 kandi uruhinja rwa 23 n'imyaka 23 yego nuko yakaberwa kaberwa ariko siyo mfite neza ko atari nje uvuze ariko kuberwa byo nibyawe wende iyo tuyihanagure wenda waba munsi yayo gato 23 ariko urayangiriki ariko ko yabimana irenzi iyo ndagira nurangira muto cyane abantu rekeraho nga amabuye rekeraho nga bagutera amabuye bate nuko yego reka muri igiti kirimo imbuto nziza nicyo giterwa amabuye ibijugujugu nuko ye ibijugujugu ikigeraho data ndi mukuru ndabyaye abana baruta iyo myaka niyo mpamvu ntinya kwitinyisha arabatinyisha ntinya kwitwa imyaka 23 nyabo yego iryo rimba rya kinyarwanda umuntu akabihitamo njye mbona uko ubigendamo nuko nyine isi dusaba gushabagurika no kugira gute ubundi wanabirimbana no mu muhanda wabi ariko se si uburenganzira bwawe ntekereza ko nta wagutangira ngo akubuze kubirimbana nuko ahubwo duhindura gusa kubera ko uyu munsi bidasa n'iby'ejo ariko wabirimbana da ariko na kera wavuga gutyo mvuga uri nko mu kirambi umuntu yakumva ari umugore mukuru uburyo ugenda gake ngira ngo ushobora kuba warabonye umuhanano ukiri umwana uvuga ntukamire ntugakwenkwe nuke ntukagire gute byagenze bite twavutse mu babyeyi bafite umuco umwe ariko se nk'ubwo ushaka iki ibintu ushaka ari ibiki koko komeza twavutse mu babyeyi bavutse bagasanga ari abanyarwanda bafite umuco umwe yego wa kinyarwanda impamvu mbivuze gutyo ni uko uyu munsi mu Rwanda hari imico itandukanye yego abana barakapta imico itandukanye kubera imibereho naho abantu bagiye bakurira bimeze bite cumwe yego rero umwe atera undi akikiriza neza oya ahubwo umwe akavuga ijambo wabwiye akaryumva nk'uko n'uwundi ari buryumve yego kandi akaryumva nk'uko urivuza rivuze naho uyu munsi ntamuremere uyu munsi uravuga umwana agakenera ko ubihindura mu rundi rurimi fare kuko umuco nyine dufite ukuntu isi yabaye nto cyane turi hirya no hino abantu bakabita ibitandukanye yego hanyuma rero uko kuntu uvuga ngo mvuga buhoro ngo nabaye mu mutima
gake umuhanano wahuye nawo nuwuhe umuhanano kwa muza oya neme none ubuzima bwo nimivukire gusa n'ibindi birenzeho mfite iyuri nakayirebwa indirimbo mujyanamo ukumva murimo kuburyo nawe ubona ibizonga mu birimba mutima zamwishe Cécile ankunda turirimbanye indirimbo ze za kera izo diso nshaka izo zake umva re kuguyaho ngaho se ugira inyota uyu muntu agira inyota yaramusabye terura twumve urajya mu mwanya inyota y'ibyo ugira nawe ni y'ibyo ugira nawe ubu se uri bujya haririmba kwikiranye ngo byumve nakwiyanda yanda impore nakwiyanda yanda pe ngaho turirimbane mutsiri twumve mutsiri kutarutse nguyi bitwi kuko nta niyonzi usibye no kuvuga ngo turirimbane n'ubwa mbere nyumvise iri kuri album ye yakangaye mbese ni ukuncubi iragita umukobwa ni mutsire waje gutsirika imbeho y'igicuku hagatsirikane inyota yagasusurukwe ukomeza ujye umutashya nawe ukagwire umuhungu ni ruyobya ngabo we mbako nsanze arihimba kwa hatsiri ku rugamba ukomeza ujye umutashya nawe ukagwire ko muri ibimana oya n'ukuri kw'imana koko narigiye kuburana mvuga ngo kubera iki yibanze ku mukobwa ngiye kumva numva urago byoye ugeze no ku muhungu byangabo atsirika urugamba rwose akarucubya ati nimutsubye urumva nahise niyumvamo ubwumvise uko ziki muri ibyo se muri ibyo byangabo cyangwa utsirika urugamba byo ingabo zihanganye nayi ndaziyobya nkatsirika bakajya hasi iyo ngiyo ariko urumva ukuntu iyo yahimye muri kangahera ngira ngo ni muri za 83 numvise ukuntu azamuka mwoka byaramwe we hanyuma iyo ni imwe muri zo utangiye guhanga dutangiye kukumenya mu bihangano by'amashusho twagize amahirwe make bakura mu ikoranabuhanga ritarimo amashusho cyane ariko kuki utaragira inyota yo gukorana nawe indirimbo y'amashusho ba ntago nayibura inyota ariko burya ntago njye nkunda kwirukanka cyane nkunda kugenda nitonze kuko uyu mubyeyi nkiri ku birenge ni umubyeyi ukomeye kandi nkwiye gukomeza gusigasiga muyizamuye muri babiri we twapfa tukarambya mu tuzabamara rero twapfa tukarambya muragowe ibyo bintu tugiye kubikora rwose tubikoremo turebe nazagira amahirwe yo kuba nicaye aho ngaho
nanjye bakajya bayobya bakerekanamo iki gisura cyanjye hanyuma hanyuma bikagenda neza ubwire mama naza ntabwo naburamo ntabwo ntabwo naburamo niba iyo projet imbere aho ngaho irimo ntabwo naburamo oya ndakubaje ngo tubikore tubibereke mupfe kuvuze ngo muzapfa tubice tubice nshandi mutumare ni mutumare rwose ntacyo bitwaye yego muri iki kinyejana rero uretse kuba bituye mu mutima wawe muri iki gihe baravuga ngo byinjoyinga kubana n'umubyeyi nkuriya ukagira gute hari umuntu wari wagutumira ati ngwino nubwo Cecile wenda adahari cyangwa se akaba afite intege nke ngwino numva ijwi rye twicaranye numva ibyari byo ndavuga gutaramira nk'abantu ahantu cyangwa se umuntu ahantu oya no se sibyo mpora nkora ahubwo ndatarama ntaremera abantu iteka kenshi wari wagabirwa aba cyane ariko ko ndi umunyarwanda nkaba mu Rwanda ko mba mu banyarwanda kandi ndabyumva ndagabirwa naragabiwe kandi ndashimye ndongeye ndashimye yego ashimye ndera muzamwandike muri comment niba hari uwo muzi inshuti bakunzi bacu ba MCN cyangwa se kuri Rukizagabo Official TV Rukizagabo Shami Official TV muzanyandikire muri commentaire muvuge muti uwo muntu azize avuze aziga nicyo nashatse kuvuga uwo muntu ariko se kayirebwa we ntabwo yangabiye ubwo mama ntiyangabiye winyobye uwo muntu nkawe uzongera ungabire ngo kwa nanyobya aragira ngo duse duke biveho ariko niba hari uwo muzi muzamwandike muri commentaire cyangwa se comment kuri Rukizagaho Official TV cyangwa se kuri MCN Rwanda ayinya erega babatureba babatuzi cyangwa urajya ngo azaba ari wiyandika azavuga ati naragabye ngewe yirarira oya yirarira yaragabye yaragabye ariko mwese ariko mwazangabiye mwazagaceceka mungabire hanyuma mubimubwire ndaceceke kugira ngo reka naza nkavuga ibyivugo n'amahango ukareba n'ibyisigo nuko nuko ye urabona ibi bituza ntabwo byatera igicuba nuko rero ntibyatera igicuba kurikira Rukizangabo Shami Official TV iri ni irage rya bene Imana irage ry'amateka irage ry'umuco wacu ururimi rwacu aha niho tumenyera aho tuva tukamenya aho turi tukamenya naho tujya nimuze dutara mu Rwanda tuvuga u Rwanda twote dushira imbeho Rukizangabo Shami Official TV